turebe indirimbo ya 81 mu gakiza ko wayicuranga ivuga ngo nkunda kumva amakuru y'imurwa uri kurahatagira ibyago turagushimira mwami Yesu kubwo indirimbo tugiye kwiga bane natwe tugirire neza dufashe icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo kandi nujye kureba ivideo ndamusengeye kugira ngo nawe umufashe abimenye ku izina rya Yesu amen reka tuyirebere muri B flat A sharp cyangwa reka tuyirebere muri E image nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kuratagira ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umusumbwenza Namuru bayoni nambara
Aleluya, zijira mugwa. Aleluya, diafi kujayo. Umusu ngenzawi zijira mugwa. Rakos, ya kushinga mesku gindri batu mazikuiga wakawa udusha waje. Chuvara ni chawe. Nara ni bebe dashira. Izina rya Yesu. Amen. Niba wifuza gukora subscribe ukaba utarabikora wakana subscribe ukazajya ubona andi masomo ajya atandukanye tugenda tubagezaho ku bindi bisobanuro ni 0 7 8 6 9 2 6 9 26 26. 0 7 8 6 9 2 6 9 26 26. Rakoze.